muribuka muri uyu mwaka wa 2018 hari abibuka ku nshuro ya 24 hakaba n'abandi bibuka ku nshuro ya 28 dore ko ubwicanyi umubabaro watangiye mu gihugu cy'u Rwanda kuva tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mwaka wa 1990 ubwo FPR Inkotanyi yabagabaga intambara ku banyarwanda. Muri uyu mwanya turumva ubuhamya bw'umukada wa FPR Inkotanyi Umuratwa Asumuta, tukaba tumushimira rero kuba nawe aje kugereka ibuye ku rindi rijyanye n'ukuri, kuko uko kuri ariko kuzubaka u Rwanda rw'ejo. Uyu Muratwa Asumuta aravuga ukuntu yinjiye muri FPR Inkotanyi ataye ishuri, dore ko ngo yigaga mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye i Gikondo muri Kigali, ubwo hari mu mwaka wa 1992. Ageze mu Nkotanyi ngo yahisemo kuba umukada, mu Gifaransa ngo ni cadre. Ariko aravuga ibyo yiboneye, uko Inkotanyi zicaga abaturage aho muri Cyeru, muri Butaro, ukagira urumeza. Abo bose nibibuka. Tumushimiye ubu buhamya kuko ukuri ku byabaye mu Rwanda no ku banyarwanda ariko kuzubaka u Rwanda rw'ejo. Duhuriye hano uyu munsi mu muhango wakoreshejwe n'irikira hamwe rigamije ukuri ku byabaye mu Rwanda. Uyu munsi bakaba bakoresheje umuhango wo kwibuka abantu bose baziza akarengane mu Rwanda. Nawe rero turahahuriye, wowe waje kwibuka nde, byakugendekeye bite? Wenda wabanza kwibwira bakumva. Ubundi ngiye nitwa Umuratwa Asumuta, nkaba ndi umunyarwanda kazi turuka iwacu ubundi ni Kigali i Gikondo. Muri make sanzwe ndi mu ishyaka Ishakwe, tukaba ndi mu bateguye kwibuka abanyarwanda bose muri rusange, yaba ari abahutu yaba ari abatutsi. Hagatangwa aho ngiye nkaba ndi umucikacumu w'94, ni ukuvuga umucikacumu w'umututsi warokotse intambara 94, ariko 94 iyo ntambara ikaba yarabaye ngiye ntahari. Ubwo uravuga ku ihe tariki? Kuva indege ya Habyarimana bamaze kwirasa ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4 muri 1994. Ubwo mwari mutuye Kigali? Twari dutuye Kigali. Wowe wabanaga nabande icyo gihe? Nabanaga na famiye yanjye, nabanaga ngo ni papa ni mama. Papa we ntitwabahanaga, ariko abandi twari kumwe, barumuna banjye na mama bose bari bahari. Mwari mutuye mu kihe gipande cy'umujyi wa Kigali? Twari dutuye i Gikondo ahitwa mu Gatenga. Mu Gatenga ye nuko. Indege barayihanura? Yego, indege barayihanuye, ariko uko byagenze muri iryo joro ngiye sinari mpari. 92 nanjye nitabiriye urugamba nk'abandi banyarwanda bose. Ndagenda ngiye nari umukada. Ni ukuvuga yuko 92 wagiye mu Nkotanyi? 92 nagiye mu Nkotanyi. Icyo gihe wari umukada, kuko unuvuga ko utabaye umusirikare? Oya, ntabwo nigeze mba umusirikare. Ubwo icyo gihe wavuye i Gikondo ujya mu Nkotanyi, wazisanze icyo gihe zabaga heza korera i Bugande? Oya, icyo gihe urumva 92 basaga Inkotanyi zasaga n'izaje mu Rwanda. Noneho ngiye nazisanze aha bitaga za Cyeru mu Ruhengeri. Haba naragiye ndi umunyeshuri. Wigaga he? Nigaga i Gikondo muri APAPI. Ubwo ufite imyaka ingahe? Nari nkoze. Nari mfite icyo gihe nafite imyaka 18. Wari ukuzeho gato? Nari majeri. Ubwo se ninde waje kukurukurita ngo ugiye mu Nkotanyi? Urumva Inkotanyi zimaze kwinjira zazindi 600 muri CNT. Icyo gihe hari abana babaga baragiye mu Nkotanyi. Akenshi hari n'abagendaga bakagaruka, ariko rwihishwa nyine murabyumva. Noneho muri quartier iwacu twari dufitemo abana nyine babaga mu Nkotanyi.
noneho bakaza njye narazikundaga pe nakundaga ibi byo gupfa ku buryo n'ishuri nabaye nk'urihagarika nkajya nirirwa muri CND Inkotanyi zaje noneho abo bana nyine nibo babidushyizemo muri quartier bumva twari abana ariko twaragendaga tukajya twari dufite utuntu tw'utugurupe tukagenda tukajya mu mashambure iwacu badahari tukihisha tugakoreramo amanama noneho bigeze aho turavuga ati reka ibi ngibi tubivemo batazanatwica. Ese mwakoraga amanama muvuga iki? Bo twakoraga amanama batubwira ubwiza bwa FPR cyane cyane imisanzu niba bagura umwana barabiza abana nta mafaranga bagira ariko bashoboraga kubeshya iwanyu nko kuri argent de poche yo ku ishuri ukaba warya mu watiye turifata bayishyira mu muryango. Mwahitaga muyajyana muri CNZ cyangwa habaga hari abantu aho ngaho muri quartier muyahereza bukayajyana? Urumva uko nakubwiye ko hari abana babaga baje bavuye kuri front nibo twayahaga nyine bakayashyikiriza abayobozi. Ariko wanyu mu rugo nta ubwo icyo gihe mama yabaga bizi se? Urabona abantu iyo bajyaga mu Nkotanyi nta muntu wabaga ubizi niyo wavaga iwanyu wagenda udasezeye ni ibintu twakoraga twihishe cyane ku buryo nta mubyeyi n'umwe wabaga abizi. Urabizi nawe ko icyo gihe interahamwe zari ari ibintu bikomeye cyane ku buryo urabizi ko n'ababaga bafite famiye yagiye mu Nkotanyi mu ntambara nyine barabasenyeraga hasi icyo basangaga mu nzu cyose baratwikaga. Niyo mpamvu ababyeyi babaga bafite impungenge bavuga bati abana kandi kuko mu makartier habaga hari liste y'abana bagiye bajya mu Nkotanyi interahamwe ziyifite. Niyo mpamvu ababyeyi rero batinyaga. Birumvikana nuko uragenda ujya muri wageze muri Cyerezo ubwo unyuze iyihe nzira? Mbo urabona Gikondo biteye ndahabona nagiye nka gatatu bipfa twagarukira mu nzira bigapfa. Umuhungu twari kumwe twajyanye twari duturanye arambwira ati reka naho nkubwire uko tuzabipanga reka tuzagende mwafunze ku munsi w'amanota reba uko umeze umva nari nanutse ndaga ubu ngubu narabyibushye mba mugufi undi nari nanutse ndagakobwa karekare kutuzuru ati mbanza umbwire nzagucisha nuko uteye nuko usa mu Ruhengeri ntabwo urabizi uko hameze. Nahubwo njyewe ukuntu muri Nkotanyi nzemera nzigwemo ariko ngende ngereyo ko turakina rero tugenda tugende. Bo twaciye ahantu bita za kuri base ubwo mwagiye n'imodoka ubwo twafatiye imodoka Nyabugogo ariko urabona kiriya gihe 94 hari na kabiri hari interahamwe nyinshi pe ku mabariyeri ahantu hose mu mihanda. Twebwe twafashe igikamyo Daihatsu ntabwo ushobora ibyo bintu ntabwo ushobora kuzabyibagirwa. Ngata Daihatsu tuyijyamo irimo urumva ubwo bari bagiye kuri base hari nko ku wa kane kuri base niho habaye isoko tukagenda nyine n'ibyo bimodoka bigiye bijyana inzoga tukuriramo. Ariko najya mbabwira ngo twageze kuri base kuri bariyeri bampagarikije nk'inshuro nk'eshatu ariko kuvuga amahirwe nyine ndagenda tugera kuri base twagomba kugera kuri base tugahindura noneho tugafata indi ijya mu cyerekezo cy'Inkotanyi. Yego nyine watubwiraga yuko wavuye i Kigali ugomba kwerekeza muri Cyeru ahari Inkotanyi muragenda mugeze kuri base murahindura ariko kugera kuri base bari warenze bariyeri bamaze gukura mu modoka gatatu. Icyo gihe barebaga iki se? Barebaga irangamuntu barakurebaga gusa batimanuka? Urumva barakurebaga ariko kugira ntabwo bapfaga kumanura gusa nyine bakwakaga nk'irangamuntu ariko murabizi amadentite ya kera kwabaga harimo amoko. Uwo mwana twajyanye arambwira turamenye irangamuntu yawe uyice unayibagirwe wowe koresha ikarita y'ishuri. Niyo nakoresheje mbese kuhagera ni amahirwe ni nko kurokoka nk'uko abantu barokotse intambara y'94 ariko icyo wiyemeje nyine uvuga uti mfe cyangwa nkiri.
ubwo nyine twaragiye nko kwambazaga aho twaciye ubwo twahise duca aho bita Ikirambo. Iyi ni Kirambo we. Kirambo ho yari catastrophe. Numva ubona aho twinjiyemo hagati nyine uzi kuhagera bakubona abaturage babo bambaye ipantaro ubona ko gukora ikiziga utangira gukorakoraho umuntu wabonye bwa mbere umeze na gutyo usa gutyo ariko Imana nyine ubwo twasaga nk'abinjiye mbese twari twahageze kuko twari turi muri zone y'inkotanyi dufite abantu baza kutwakira bakatujyana nyine aho twagomba muri kera. Muragenda mugezeyo hari ibyo umuntu wabaye mu nkotanyi ngo wakiraga inkotanyi yatubwiye ko akenshi babageraga mu nkotanyi babanzaga nabo kugusuzuma. Nk'aho ngaho twari turi kugira ngo have mu Kirambo kugira ngo uzagere Kera hari amabariyeri ageze nko ku 10 y'inkotanyi. Bo ntibakurebaga ngo uhindure mwene wabo cyangwa se ntabwo uri mwene wabo, baragusakaga kugeza no mu myenda y'imbere. Gusaka abakobwa bafite abakobwa babasaka, abahungu bafite abahungu babasaka. Kagenda nyine ariko twebwe ibyacu nk'abazaga 92 byari bimaze guhosha nka biriya Musonera yavugaga bo babakoreraga nabi bari bakinjiramo muri 90. Uragenda ugezemo bakaguha umuntu ugomba kukubwira ibyo uzakora. Iyo uhageze nyine urahagera ukasanga abandi hari n'igihe utazi yuko harimo abantu munaziranye ukahagera ukasanga hari nk'abana mwiganye abana b'abaturanyi ugenda uvuga uti bagiye nk'i Burayi kumbe nangaha mwaburiye nyine cyose twarahageze tuhasanga abantu bana tuziranye ubuzima burakomeza ariko ni ibintu nyine urumva ubuzima bwo kujya kurya imvungure sasa nibyo ni ibintu birebire tubivuze bwakira bugaki ariko ni kuko kubivuga urabona hari uracyari muto ibyo uvuga birabera urugero n'abandi bakiri bato wumve ko umuntu ashobora kwiyangaje kugira ikintu ajyamo kandi akakigeraho. Ubwo mwaragiye nyine ubuzima mwabagamo mu ishuri mu rugo byo kurya inyama byo kurya umugari byo murabyibagirwa. Urumva iyo nk'iryo shuri twari turimo tutaragenda kwa kundi nakubwiye nyine twasaga twihishahisha bari babirimo baratubwiraga bati ntabwo niba wiyemeje kugenda ntabwo uje gukina ayo mafiriti mwaryaga ni ukurya imvungure kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru kongera ugatangira gukaraba no gukaraba kimwe mu cyumweru cyangwa se no kwezi bagashota karabye niba wumva uri tayari uzaza niba wumva utari ubishobore ni winjira nta gusohoka. Uriko mpageze kibanza imana bwa mbere imfungure zikonje hatari ndabanza nyine nawe urabyumva utangiye ntugutangira ubundi buzima birabanza birananira nahamaze nk'icyumweru nibaza ariko naje gukora iki ibi bintu ncemo ni wabimana byandi Musonera avuga ati barakubaza ngo ntawakuzanye wowe wizanye nahe ndacaye ariko nyine bigenda umenyera buke tubona turabimenyereye. Hanyuma ugezeyo ubwo bagukoresheje iki wakoze iki wamaze igihe kingana iki wagumye muri Kera cyangwa warahavuye ujya ahandi? Iyo ukimara kuhinjira nyine baranza akaguhitishamo ese uje kuba umusirikare uje kuba umukada. Njye nahisemo ariko ntabwo nahisemo mpitamo gukada ako kanya nabwe ntigenza abanza mbyigeho navuye mu rugo nshaka kuba umusirikare byanga bikunda ngo aho ngaho butarafata gahunda neza mubanza mukagera mukiga byose mwese bimwe mukiga amahame remezo y'umuryango FPR ko bakora kiga n'imbunda nk'abasirikare bose icyo batagukoresha ni amahugurwa ya gisirikare kuko ari butarahitamo neza. Twamaze nk'umwaka umwe twiga ibyo ngibyo bya politike nyuma y'umwaka twahavuye urebye mu ijoro ry'itariki 7
1994 Habyarimana amaze gupfa kubera ko abasirikare bose bari bamaze twagwaga muri zone ya gisirikare nyine umva Habyarimana amaze gupfa bose nyine bahise bakwira imishwaro abenshi twebwe twanabanaga mu Ruhengeri nibo baje baje gutanga umusada muri CND kuri babandi 600 ubwo naho babona ko tutazasigara aho ngaho baratuzambura tujyana ahitwa Butaro ni nk'amasaha nk'abiri n'amaguru uvuye aho kera ujya Butaro mujyayo n'amaguru twagiyeyo n'amaguru mwagendaga n'amaguru gusa n'ahantu yaba bavuga n'amaguru ariko hari umuhanda bisi twishakishirizaga inzira imisozi ukazamuka umusozi ukongera ukamanuka undi ugatambika turagenda tugera nyine hari abasirikare bari basigaye niho twasigaranye nabo ariko ubwo tuhageze ubwo niho bamwe noneho batangiye kuvuga bati mugomba guhitamo icyo mushaka noneho urabona intambara iratangiye dukeneye abasirikare dukeneye abaganga abantu bari gupfa ku bwinshi Kigali nimuhitemo ariko ubwo mbanza kureba imyitozo bakoresha abasirikare bakoresha abantu bari mu gisirikare kubaviringitisha hasi kubaryamisha hasi kubogosha ifite udusatsi tw'utunatirere ariko ntawe uzankorera ku misatsi bishoboka ntibishoboka ariko nabonaga ibyo ntabishobora umusirikare singiye kubabeshya ndebye imyitozo bakoresha ndabona ngenza mu kadire abasirikare baragenda bajya ku mafunzo abakadre bajya ku mafunzo amafunzo ni amaki amafunzo ni imyitozo ya gisirikare ibyo nakubwiraga nyine byo bise nko kubakangura mu mutwe utinye ntihagire mbese ukuzanaho ibintu byawe byobya ubwo tubaye aho ngaho ntabwo twahatinze twahamaze nk'ukwezi Kigali abantu barapfaga pe benshi cyane abasirikare cyane nyamara baratubwira bati byose ni mu bivemo n'ibyo byo mu kada ni muri mu bihagaritse ahubwo ikihutirwa ni ukujya ibyumba mukajya kuvura murareba abasirikare bacu bapfuye bashize cyokoza ko twagiye n'imodoka ariko ubwo bamwe bari baragiye dusigaye turi nk'abakobwa tugeze kuri 5 kubera ko narahageze mbanza kurwara ho gatoya twe turasigara ariko naho baradutwara duhurira twese noneho byumba uzi nagiye mpura n'inzira y'umusaraba none bibaze kuvura utarabyize turahageze cyokoza byumba tuhasanze ibyumba mu mujyi cyangwa ku Murindi oya umurindi nta muntu wari warasigaye majya mu ibyumba mu twagiye byumba mu mujyi niho hari afite niho hari hasigaye akazi turahageze batweretse nyine aho tugomba kuba naho tuhasanga abantu benshi pe twabanje byumba mu mujyi hari ibice bibiri hari impunzi zavuye i Kigali hari n'ibitaro bya gisirikare turabanza byumba aho ngaho nyine mu mpunzi ndabanza njya no kuzengurukamo byibuze nari mfite n'ikibazo nyine cyo kumenya amakuru y'iwacu ko byagenze abapfuye abariho amakuru amwe ndayamenya nyine ariko turakomeza nyine twe twarabaye nk'ibikoko natwe twarabaye nk'abasirikare niyo bakubwiraga ngo nyuko yapfuye cyo bifata nk'ibisanzwe mvuga nta kibazo cyane biguteye ariko wowe wanyu ntago naho amakuru abonye yaturutse yarameze ate ubwo aho ngaho byumba amakuru yawe wabonye aturutse iwanyu amakuru aturutse iwacu njye hagati aho ngaho nanagiyeyo mu kwezi kwa intambara ikirimo mu kwezi kwa 6 twajyanye n'abasirikare twigenda ashaka kujya kureba mu rugo niba hari n'uwasigaye menye uko byagenze turagenda asanga kugira iwanyu ugasanga cyo gusa nagize imana ntibasenye njyewe bajyaga bambaza ngo ese ngo bangitaga muratwa rero interahamwe zo mu Gatenga baranyangaga ku buryo utakibaza ariko bakaba bazi ko nkunda kujya Christina n'uhazi imusha kwa kuri uwo Herimana none bakazakambaza mu rugo ariko kagakobwa kanyu kagiye hehe rwose ni mutubabari yagiye kwa Herimana mu ngando z'abagide mwango turahizeye kubera naho baramwishe byararangiye
ndagenda ngeze mu rugo niyo mahirwe bagize nsanga batarahasenya ariko inzugi zose barazikuyeho. ariko ababyeyi mama bariho na bene nyoko bakeya. Mama arahari, papa nubwo tutari kumwe ariko nawe yazize jenoside nyine, nawe yarapfuye icyo gihe baramwishe. naho bene nyoko hapfuye nka babiri abandi barahari. nawe bivuze ngo hapfuye ubwo nuko urimo hapfuye babiri cyangwa hapfuye babiri barapfuye. Impamvu bivuze ni uko aho twabaga, aho nabaga muri famiye nabagamo, twabanaga n'abana ntabwo ari abo twavukanaga mu nda imwe gusa. ubwo rero abo twavukanaga mu nda imwe hapfuye babiri, ariko abo twabanaga mu nzu twari tugeze nko ku 10. mbese twese hamwe twasigaye turi 5. mani bakiriye nuko ubwo ibyumba nyine batubwiraga yuko wakoze akazi ko kuvura uvuga uti ni inzira y'umusaraba. waje kuyivamo utese? rero twaje kuyivamo nahise nshaka ngewe ntabwo imaze kurangira. nashatse ntabwo ikirangira muri 1994 mu kwezi kwa 10. mbese urebye inzira y'umusaraba twaravuye nyine tugira Imana, bamwe barakira abandi Imana ikajya bahamagara kubera ibibazo bari bafite by'ububabare nyine bwabaga butandukanye. nuko nahavuye. uraza ubuvuye mu ubukadu buvamo cyangwa ubugumamo? nashatse umugabo w'umusirikare. ubu muri kumwe? oya ntabwo turi kumwe. maze gushaka umugabo w'umusirikare ntabwo twese twari kubikora dushaka no kubyara. ngewe nahise mbihagarika mu buryo bukade, we arakomeza. hanyuma ubwo nyine winjira mu buzima busanzwe, ukomeza amashuri cyangwa se ushaka akazi cyangwa wihitiramo kuba umubyeyi urabyara? nako kubera ko nari ntararangiza nagiyemo ngeze muri 4e secondaire. ntabwo narangenda komeza, nari nkiri mutoya. ndangiza nyine amashuri yisumbuye, narakomeje kuri pape nyine aho nigaga. nyuma yaho nza gushaka akazi, ubuzima nyine buza gukomera, ariko nta kindi mwambazaga. oya nari ndagira ngo tugere ku ngubu uri hano, niba uri impunzi cyangwa se ni iki wahunze, byagenze bite kugira ngo ubu utari mu Rwanda kandi ubu utegekwa n'ishyaka wanakunze? twihuse muri makeya, iyo nzira yose nagiye ncamo twaje kurangiza nyine. ntabwo kugira ngo ufate iyi nzira y'ubuhunzi nzahangaha n'urwo rukundo rwose nakunda Inkotanyi. urabona intambara ikimara kurangira, waba warabakoreye waba utarabakoreye, wapfa kuba waracitse ku icumu, waba uri umuhutukazi cyangwa umuhutu. bitababujije n'izo nzira zose naciyemo kunyita umuhutukazi cyane, ku buryo umugabo wanjye yageraga aho ngaho abigenderamo, akajya afungwa agafungurwa. warongoye umuhutukazi, kuki ugomba kumwirukana, tukagushakira umugore w'umututsikazi. noneho ngewe ni ikintu cyanushije cyane. kuba umuhutukazi ntabwo ari icyaha, sinabibi pe. ese ni gute abantu wakoreye mwabanye bagomba kwita ku rumu, uruzi ko atari n'icyaha w'umuhutukazi? ese murabinyita mubihereye? ariko kubikwita se byajyanaga n'ibikorwa byo kukumerera nabi? byonyine kukwita icyo utari cyo, n'umugabo akaza kubigiraho ikibazo, birerekana yuko mu rugo nta mahoro baba bafite. mwahoraga mushwana mupfa ibi. ari nabyo byaje gutuma ngiye mpunga igihugu, ndavuga ntaho kugira ngo, ariko baje kujya bangendaho nyine. ugasanga mu kazi guhagaritse, ugasanga ugiye mu bintu by'ubucuruzi ntibigenda, uvuga ati kamenya ntacyo ndi gukorera. none se uyu munsi bavuze ibyo kwibuka, twaje mu muhango wo kwibuka, hibutswe abatutsi bapfuye, hibukwa n'abahutu bapfuye. icyo gihe, muri icyo gihe wamaze uri mu zo za Cyeru, aho abasirikare barwanaga, ugeze ubona abo nk'uko Musonera bivuga, ugeze ubona abasirikare bica
abaturage bo muri izo za Ruhengeri aho mwanyuraga bigeze ubona abantu bicwa? ahubwo mbaza uti abo mwabanaga ko twabanaga n'abantu b'amoko atandukanye, ese mwese nuko mwatashye? Yego, twabanaga n'abahutu, twabanaga n'abatutsi, noneho ukajya kubona uzasanga nk'abantu kandi bari inshuti zawe mwarabanaga, hanyuma y'icyumweru wabaza ute ese kanaka yagiye hehe? Ntagusobanurira, babasha kugusobanurira ahubwo ukazamenyanya umuti. Ese wari uzi ko nk'umuntu akaza kukongorera nabwo ati wari uzi ko kanaka wa mukobwa inshuti yawe mwaranaga mu cyumba, ntuzongere kwirirwa umushakisha, dore abamwishe ng'abarege. hari nk'amazina amwe namwe wibuka y'abo mwabanye? harimo abana bitwaga ba Claudine, harimo abana bitwaga ba Angelique, n'abana b'abahungu twari benshi, bari benshi, ntabwo bose wajya kubarondora. Abo wamenyaga cyane ni nk'uwo nguwo Claudine witwara n'abanaga mu cyumba kimwe. Yari umuhutukazi? Yari umuhutukazi. Iwabo hari n'inyamirambo. Yari umwana nyine nubwo yari umuhutukazi. Njye numvaga nta kibazo, abahutu nta kibazo rwose, twarasangiraga, twarararanaga, ariko kujya kumva uteye byarapfuye. Ntiyarwaye, twararanaga, ndamushatse ndamubura, barapfuye. Ibyo musonera kubwira nibyo, nubwo ngiye nagiye kenshi bisa n'ibyagabanutse, urumva bari bahugiye ku by'intera hamwe yenda by'icyenda na kane no gutabara abanyarwanda, ariko no kuvuga ngo barapfuye n'abaturage. Nk'ahantu igihe twabaga muri zone y'abahutu pe, ariko hari n'igihe wasanga ku musozi wose nta muntu n'umwe uhari, mwahaca mugasanga n'imirambo twagendaga duhura nayo, kandi nta ntambara yigeze mu Ruhengeri iyo ngiyo mu byaro, nta ntambara yigeze ihagera. Iriya yo kwica abatutsi ntayabaye, ntayigeze haba, ariko ntibikubuze guhura n'imirambo aho ngaho mu bihuru, ukahasanga imirambo yandagaye, nta wundi yabaga wabisha abo bantu. Wabonye noneho ariko n'abatutsi bapfa? Abatutsi kubera ko ntari i Kigali, ariko nko mu kwa ngiye sinababonye cyane, ariko imirambo narayibonye kubera ko muri uko kwezi kwa gatandatu imirambo imwe bagenda guhura nayo, inkotanyi bigasiza ubwenge, barica barangiza nk'aho ngaho mu Ruhengeri, bumva ko nta munyamakuru uzahagera kujya gutora kureba iyo mirambo n'ibiki, ariko nko muri Kigali nko mu kwezi kwa gatandatu Kigali hari nk'iyabacikaga, ariko hariyo twagendaga tubona ku mihanda. Muri make urebye ngewe ubwicanyi nzi intambara itaratangira leta, siko nabwo bajyaga bica abantu interahamwe. None se nk'uyu munsi hari icyo wumva bikumariye kuba waje kwifatanya n'abandi kwibuka? Icyo bimariye kwibuka abavandimwe bacu, yaba ari abahutu, kubera ko narababonye bapfa, nabonye imirambo yabo. Abahutu ni nabo nabonye cyane kurusha abatutsi, kubera ko iyo abatutsi nabonye bararangije gupfa, ariko sinabonye uburyo bagiye bapfamo. Icyo bimariye n'icyo bifasha ni uko twibukira hamwe, yaba ari abahutu yaba ari n'abatutsi, kandi noneho ishyaka ryacu twebwe turavanze nk'ishakwe, harimo abahutu harimo n'abatutsi. Icyo bimariye rero ni uko twebwe twishyize hamwe tukarwanya kariya gatsiko k'ubwicanyi, tukarwanya leta nkotozi, leta ya Kagame ibishaka kwita buriya. Nubwo ureba FPR bavuga ngo twebwe ngo twishyize hamwe n'abahutu n'abatutsi, ntabwo bareka kwita umuhutu n'ibibabo nk'uko nyine babica, n'ubwo baracyapfa abahutu i Kigali. Ese nk'ubu watubwiye ko mu cyakubatuye kugira ngo nahunge nuko bakwitaga umuhutukazi, ni ukuvuga ko mu Rwanda umuhutu ari icyaha cyangwa ari umuhutu bivuga iki? Urebye nubwo babihisha kuvuga ngo umuhutu, ariko ngiye ku bwanjye mbona kuba umuhutu kuri iriya leta ya Kagame mbona ari icyaha.
mbona ari icyaha pe nubwo batabisobanura. Niyo mpamvu uzasanga abahutu nk'abiriya bavuga bya ba rucagu ari babandi bemera n'amazirantoki bakaba bayarya, ari babandi birirwa bagenda basingiza Kagame aho aciye hose. Kubera iki? Ni nko kwigura, ari nabo cyane cyane akunda gukoresha. Nyine batubwiraga yuko abo ba rucagu nabo kuba bari hariya nuko bemera ibyo bakoresha bibi, bemera ibyo bakoresha nabo batabyemeye, nahamya ko baba batari. Ubu se nkawe wavuye mu Rwanda ryari? Navuye mu Rwanda 2011. Nk'abarubyiruko abajene wagiye ubona bariyo b'abahutu, ubona babasa bati, ubona bameze bati, ubona ari abantu b'ibikangiye, ubona ari abantu babyakiriye, ubona bimeze bite, ubona abantu bagerageza. Urabona nko mu mujyi ubona kubera ama-activité aba ahari, kereka nk'umuntu wize, umuntu wageze mu ishuri, akandagiye mu ishuri, niwe ubona ko kubibera mu Rwanda. Ariko nk'abantu baba batarize ubona ari ibisanzwe bikorera ibyabo. Ariko iyo wageze mu Rwanda ukamenya gutandukanya, ukanasoma, ukagenda usoma ibinyamakuru, bakakubwira ubu nyine bakabwira leta yego ntabwo bivuga umugaragaro ko nawe warapfuye, ariko barabizi nubwo batabigaragaza, ariko barabizi. Kuvuga ko ari ibikange, n'umututsi ni ikikange mu Rwanda. Umuntu wese uri mu Rwanda nkanjye bamenye yuko ndi muri opozisiyo, urugero. Ariko n'abavandimwe bajya ntawe ukimvugisha, n'umugabo dusa n'abatandukanye. Aherutse no kwandika iretera anyihakana, avuga yuko ntaho tugihuriye kuri iyo nzira. Abantu bose rero si ukuvuga ngo ni urubyiruko ngo rw'ibikange cyangwa iki. Uwo ari we wese muri Kigali afite ubwoba, bose barakanzwe kandi koko ngenda bumva. Urabona nk'ubu rero wowe waravuze uti ngewe ngiye ku ruhande rwa FPR nyirwanirire icyo warwanirire kandi cyagezweho, ndetse wenda ko cyagezweho ku buryo utifuzaga cyane urebye aho uri ubu ngubu. Ubu se ibyo warwaniriye uravuga uti ntabwo bigenda neza, kugira ngo bibe byahinduka ubona hakomba iki? Kugira ngo ibyo narwaniriye bihinduke, ni uko abanyarwanda tuvugisha ukuri, tukavugisha ukuri, kandi noneho ntiturebe ngo ngende umuhutu cyangwa ndi umututsi. Mbese nk'urubyiruko ruri mu Rwanda nk'uko nawe wavuze uti reka mpaguruke nkoresha uko ashoboye kose nsanga FPR, urubyiruko ruri mu Rwanda rwakora iki? Urubyiruko ruri mu Rwanda nabo ngewe icyo bakora nk'uko nakubwiye ngewe uko natangiye, bagomba kwikuramo ubwoba, bakavuga nk'urugero nk'ibi bihugu byo muri Afurika ubona bahaguruka bakavuga bati ibi ntibigenda. Wabonye yuko urubyiruko ari rwo rwa mbere rufata intera ya mbere yo kujya mu muhanda, bakavuga bati no, ntabwo twebwe tugomba kwemera ibiri gukorwa mu gihugu cyacu. Urubyiruko rero nibwo Rwanda rw'ejo. Ntabwo ngewe nzahaguruka ndi umukecuru, ndi umusaza, urubyiruko ruri aho ngaho. Ngewe icyo nabakangurira nk'urubyiruko ni uko bagomba kuva muri ubwo bwoba bwabo, bagatera indi ntambwe yo kubasha kwishyiraho ubuyobozi bubabereye nk'urubyiruko nk'u Rwanda rw'ejo, bakareka kuva mu bitekerezo bishaje by'ababyeyi babo, bo bakishyiraho leta ibabereye. Urabona bishoboka? Mu Rwanda sinzi, biragoye. Kagame uri hariya twavuga nyine ko abantu bose babitsemo ubwoba, ariko babishoboye mbona nkatwe turi hanze dushobora kuzabibateramo pe. Ni nacyo turi guharanira kugeza ubu ngubu. Muri twabaganiye na Nyesi uvuga uti hari urukundo nakundaga Inkotanyi, kugeza ubwo uhaguruka uva mu Rwanda. Ibyo ari byo byose ndumva mbere yo kuvamo wari warabonye ibitagira. Ni iki kintu cyakubera imbarutso kugira ngo kigabanye rwa rukundo?
nk'uko navuze yuko ntabwo ari ibyo byo kuvuga ngo ikintu kimwe rwose cyakubera imbarutso yo kuvuga uti uyu si wo murongo narwaniriye. urabona nk'uko navuze ngo banyitaga umuhutu noneho nta kintu ngicyo ari cyo cyagukura mu gihugu cyawe, ahubwo noneho nkurikije nkareba nkanjye wabaye mukada nkaza gushaka umugabo w'umusirikare, ubona ko byose narabibonaga. Mbona leta ya Kagame, mbona leta yari iriho mu Rwanda kugeza amagingo ye. Icya mbere cyo abicwaga narababonaga, intambara narangiye n'ubwo baracyapfa. Icyatumye mpaguruka ngo ni imikorere mibi, imikorere idahwitse, imikorere y'agatsiko nk'iyo yo kwica, ariyo kwicisha abantu inzara, ariyo kwigwizaho imitungo, ariyo gutuma abantu batisanzura, yaba ari ukuvuga, yaba ari nk'ibyo ngibyo byo kumva yuko iyo uvuze ugomba gupfa. Ibyo rero numvaga ngewe nk'umuntu wakoreye inkotanyi, kandi noneho amahame twize ntabwo ibyo ngibyo byari birimo. Hari harimo yuko tugomba kubana, waba uri umuhutu waba uri umututsi, ariko naje gusanga uwo murongo rwose barawutatiye, ahubwo bo bashaka kwigwizaho ibintu, bashaka kwigwizaho imitungo. Leta idaha ubwisanzure buri munyarwanda ngo avuge icyo yifuza, ahubwo noneho wowe icyo uvuze ugasanga urakizira, kandi noneho icyo wari ugamije cyakubaka igihugu akaba wari icyo uzira. Urakoze kwitabira ubutumire bw'Ikondera. Murakoze nawe nk'abanyamakuru.